akarengane mu gihugu kigendera ku mategeko kandi twese twiminije imbere nta warenganywa mu gihe byakozwe byubahirije amategeko ngira ngo nta karengane nta wagashyira imbere kuko twese turi mu myanya kugira ngo twubahirize icyo amategeko ateganya. Ni umuyobozi w'akarere ka Rulindo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mutaganda Theophile avuga ku bisa n'amanyanga ndetse n'akarengane bivugwa ku baganga 76 bo mu karere ka Rulindo. Turaza kubigarukaho muri iki gitondo. Mugina haravugwa inkuru ya kababaro, umugabo n'umugore we bicishijwe umuhoro. Ni inkuru ibabaje cyane kandi iteye agahinda. Rimwe na rimwe uba wumva bigoranye no kubyumva, ariko kuko turi ku isi nta kundi. Reka inkuru tuyirambure ku Ibendera TV, ariko turanabibutsa ko tugana ku musozo turaza kubagezaho icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo buvuga ku birebana n'abaturage bavuga ko bari mu karengane. Mbaye ikaze mwese, nitwa na Cretine Rushwaha, ni ku Ibendera TV. Wewe wamaze gukora subscribe kuri channel yacu turagushimiye, ariko tunakwibutsa nawe utarabikora ko ari ikaze kora subscribe kuri channel yacu ujye ubona amakuru bikoroheye. Ibyegeranyo n'ibiganiro bitandukanye uzajya ubibona kandi bitagutwaye umwanya munini cyane. Ikaze Charire mpawe n'Imana w'imyaka 67 n'umugore we Frediane Ndayisabyimana w'imyaka 52 bishwe mu ijoro ryo kuri wa 26 rishyira kuri wa 27 Kanama muri uyu mwaka w'2024. Ubu bwicanyi bwabereye mu gace ka Nyempundu muri komine ya Mugina mu ntara ya Cibitoke ni mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu cy'u Burundi. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwemeza ko gukekwaho ubupfumu ariyo ntandaro y'ubwo bwicanyi nk'uko bitangazwa na SOS Media Burundi. Amakuru aturuka mu nzego z'ibanze avuga ko abashakanye batunguwe n'abo batazi binjiye mu rugo rwabo ahagana mu masaha ya 5 z'ijoro bagatangira kubataka babatema. Charire mpawe n'Imana na Frediane Ndayisabyimana bishwe n'abantu bitwaje imihoro nk'uko abatangabuhamya babibwiye SOS Media Burundi. Umwe mu baturanyi babanya kwigendera asaba abayobozi b'inzego z'ibanze n'abapolisi gukora iperereza rikomeye kandi kigenga kugira ngo bamenye uko urupfu rw'uyu mugabo n'umugore we rwagenze ndetse n'ababyihishe inyuma. Umuyobozi wa komine Mugina Julienne Ndayihaya avuga ko iperereza ryamaze gutangizwa kuri iki kibazo. Gusa abaturage bavuga ko bitumvikana ukuntu abantu bicirwa muri zone imbonera kure hamwe n'abasirikare b'igihugu bahora bakoreramo irondo nijoro. Imbonera kure n'urubyiruko rw'ishyaka rya CNDD-FDD rukaba ruri mu bakora irondo muri ibi bice byabereyemo ubwicanyi. Kugeza ubu amakuru aturuka mu buyobozi yerekana ko abashakanye bakekwagaho kuroga ku rundi ruhande, ariko abaturanyi bakavuga ko bashobora kuba bazize amakimbirane yashingiye ku butaka bikaba byakozwe n'abo ngo bari basanzwe bafite aho bahuriye n'ubutaka, aho bivugwa ko baba aribo babagambaniye bakicwa. Kugeza ubu ubwicanyi bw'aba bantu bukomeje kuba urujijo, aho bamwe bavuga ko ngo aba bari abarozi, bikaba bivugwa ko baba bashatse kwikizwa n'ababafataga gutyo, gusa ngo nta gihamya ifatika yemeza ibi ngibi. Mu karere ka Rulindo ni mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda haravugwa ibisa n'akarengane. Hari abakozi bamaze imyaka isaga 9 mu kazi ntabaruwaye bemerera akazi mu gihe abandi bazibonye rwishishwa. Ni inkuru y'abakozi 76 bakorera mu bigo nderabuzima bamaze imyaka isaga 9 mu kazi ntabaruwaye ibemeza mu kazi bari bahabwa. Kuri ubu ngubu bikaba bivugwa ko imyanya bari gukoramo yashyizwe ku isoko ry'umurimo kandi nyamara barayigiyemo bayikoreye ibizamini ndetse bakabitsinda. Aba bakozi ni ababarizwa mu bigo nderabuzima bya Bubangu, Burega,
kaje vuba, kinini, kiyanza, masoro, murambi, muyanza, remera mbogo, ndetse na rwahi. Bakaba bavuga ko batangiye akazi mu mwaka w'2015 aho bakoze ibizamini by'akazi bakanabitsinda. Dore uko akarere kavuga kuri iki kibazo cy'aba baganga. Twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Rulindo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Mutaganda Theophile. Kwirukanwa ni umukozi wundi wujije ibyangombwa wagiye mu kazi n'amabwiriza abimwemerera. Ubwo ngubwo na aba bakozi ntabwo ntawakwirukanwa. Undi wenda wagira icyo kibazo n'uwaba hari uburyo ibyo ngibyo navuze bitubahirijwe, ariko nabyo na murongo ngira ngo bategereze umurongo bazawuhabwa, kuko ibyo tugenderaho byose ni amategeko. Ibitubahirije amategeko ntabwo bishyirwa mu bikorwa. Ko ndi kubona bavuga ko ngo bahawe ibizamini n'ibitaro bya Rutongo bakinjizwa mu kazi mu buryo bwemewe kandi buzwi n'akarere, ariko ngo imyanya bikaba yarashyizwe ku isoko. Ubwo se murababwira yuko baguma mu kazi cyangwa bizagenda gute? Nibyo nagusobanuriye. Iyo bavuga ko ubundi umukozi uburyo ajya mu mwanya w'umurimo ni uburyo buzwi, ubwo aho ngaho iyo bitubahirijwe icyo gihe urumva ko haba harabayeho amabwiriza cyangwa amategeko kutubahirizwa. Waba wenda afite ikibazo kimeze gutyo, ubwo ngubwo ni uko aya mategeko wenda yaba avuga turimo tuvuga yaba atarubahirijwe. Ariko byose ngira ngo na byacitse birimo byose tubaho kuganira ari umukozi kuko impamvu y'igikorwa icyo ari cyo cyose aragisobanurirwa. Ubwo igihe nikigera yazagisobanurirwa kandi nawe abone ko hari icyo abyumvaho ku gikorwa cyangwa se icyemezo cyamufatirwa. Ubwo se muri kubabwira yuko icyo bakwiriye gukora ari iki? Kuko urumva niba bamaze imyaka 9 mu kazi kandi imyanya bikaba yarashyizwe ku isoko byanze bikunze, ubwo urumva nabo ubwabo baba bafite n'abashishikariza. Ubwo ngubwo nabo barabizi kandi nuko wenda murimo kuyibabariza abenshi muri bo iyo myanya nabo ubu ngubu bari mubatse kuba bakora kuri iyo myanya. Nabashikariza rero kwitegura kuyikoraho rwose, kandi uzabitsindira azinjira mu kazi ku buryo bwubahirije amategeko nta kibazo. Ndetse iyo murebye musanga aba bakozi bundi barinjiye mu buryo bw'akazi mu buryo butubahirije amategeko? Biterwa n'umukozi uwo ari we. Ubwo nibyo nakubwiraga ko nta cyemezo cyafatirwa umukozi nawe atasobanukiwe impamvu, kandi amategeko nabo barayazi. Amategeko twese tugenderaho. Ubwo ngubwo ngira ngo buri mukozi waba afite ikibazo abazi ni itegeko niba ryarubahirije cyangwa ritarubahirijwe bitewe n'ikibazo afite. Ubwo aba bakozi kubera ko batubwira ko bakoze ibizamini bakabikoreshwa n'ibitaro bya Rutongo, murashaka kuvuga yuko rero ibi bitaro ari byo bitarubahirije aya mategeko? Nagusubiriramo, amategeko afite ukuntu asobanura ibintu. Nibyo nakubwiye ko uko umukozi yinjira mu mwanya w'umurimo hari icyo amategeko ateganya. Ari ku rwego urunguru cyangwa urundi kugeza bigeze igihe urwego rufite abakozi mu nshingano rwemereza ko ishyirwa mu bikorwa cyangwa se ikoreshwa ry'ibizamini ryubahirije amabwiriza. Ibyo byose rero amategeko arahari, abakozi barayazi. Ngira ngo buri mukozi wese waba afite ikibazo ni itegeko ribikemura, kubera ko bitubahirije amategeko ari natwe ntabwo tuba tugomba kubishyira mu bikorwa. Murakoze. Murakoze cyane. Ubwo kubera yuko yenda uhuze udafite umwanya uhagije ngo tubivugeho nta kibazo, ariko byanze bikunze birumvikana ko aba bakozi ku ruhande rwabo hariho akarengane.
ngira ngo akarengane mu gihugu kigendera ku mategeko kandi twese twiminije imbere nta warenganywa mu gihe byakozwe byubahirije amategeko ngira ngo nta karengane nta wagashyira imbere kuko twese turi mu myanya kugira ngo twubahirize icyo amategeko ateganya mu gihe rero itegeko turitandukiye icyo gihe byaba ari akarengane ariko mu gihe itegeko ryubahirijwe rishyizwe mu bikorwa icyo gihe aba ari uburyo bwo kugira ngo uburenganzira bw'umuntu uwo ari we wese bwubahirizwe kandi nibahumure uburenganzira bikurikije amategeko byose bizubahirizwa nk'uko bikwiye murakoze cyane amakuru avuga ko ngo aba bakozi nubwo bamwe muri bo barira yo kwarika bakavuga ko nta mabaruwa abemeza mu kazi bafite ku rundi ruhande hari bamwe muri bo bigererayo baba baramaze kuyabona bakayibikaho kera ibi bikaba bigaragara ko mu bakozi haba harimo ubusumbane cyangwa se akarengane amakuru ahari ni uko ibi bizamini byashyiraga aba bakozi mu kazi babihawe n'ibitaro bikuru bya Rutongo muri 2015 bagakora ibizamini byanditse n'ibyo kuvuga nyuma ariko ngo bikaza kuvugwa ko urwego rwatanze ibizamini rutabifitiye ububasha akarere ka Rulindo amakosa kaba gafite muri dosiye nayo uko ibi byose byakozwe babirebera ibitaro bigatanga ibizamini bigatanga raporo abakozi bagashyirwa mu myanya bagahembwa imyaka 9 yose abandi bagahabwa amabaruwa rwihishwa abandi ntibayahabwe aha niho abantu bahera bibaza icyabaye cyatumye ibi byose bireberwa n'akarere bikaba bigiye gusa naho bibera ihurizo cyangwa se ikibazo aba baganga nyamara bo ku rwabo ruhande bigaragara ko nta kosa bigeze bakora ibi turabihera ko aba baganga imyanya yashyizwe ku isoko bakayisaba bagakora ibizamini bakabitsinda bagakora imyaka 9 yose bagahembwa n'akarere ubu ngubu akaba aribwo habonetse ko aba bakozi bagiye mu myanya bitanyuze mu nzira ziboneye ni ikibazo rero ubu hakomeje kwibazwa uzarenganura aba bakozi niba bigaragara kuko nta kosa bakoze ahubwo bakaba bari kurengana reka uyu munsi tugane ku musozo tubashimira mwese mubana natwe ku Ibendera TV turabashimira umusanzu wanyu n'uruhare rwanyu mutanga ku Ibendera TV birumvikana abakora subscribe turabashimira abaduha ibitekerezo turabashimira na mwese mudukurikira mwicecekeye ariko mukadukurikira turabashimira nitwa na Kriti Ntirushwa ni ku Ibendera TV ndabashimiye cyane mugire amahoro n'amahirwe.